mbanje kubasuhuza mbifurije umunsi mwiza amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nk'ibisanzwe muri kumwe na Arsène Eric ngiye kubasobanurira izina Egide ni mukanya kubasobanurira amazina yanyu Egide ni izina rihabwa umwana w'umuhungu ifite inkomoko mu Kidage aho risobanura umuntu ukomoka mu muryango ukomeye Egide ni umuntu ukundwa cyane w'umuhanga uzi kwisanisha mu buzima bwose agezemo nanone kandi Egide azi guhamira ko kunganira abandi akabazi kuvuga neza atondekanya amagambo agashyiramo ubuhanga kandi agakunda kwemeza abantu biroroshye cyane ikintu cyose Egide yaba arimo kuvuga wahita ubasha kucyumva vuba Egide ni umuntu ukora ibintu bimureba utazi kwibonekeza umwanya we awumara ashaka icyamuteza imbere kikanafasha n'abandi aba ashaka ibintu bye byose ko byagenda ku murongo bikava mu nzira ntagazi gutegereza kandi ikindi ntagira umujinya w'umurandura nzuzi mu rukundo ntahuhagurika abazi icyo agomba gukora kandi gukunda akabazi neza ko arakunda icyo umusabye akakiguha mwari kumwe na Arsène Eric mukore subscribe kuri Byagutwika TV hanyuma muzajye mubona ibindi biganiro bitandukanye kuri iyi channel ya Byagutwika TV East Africa Vista murakoze cyane.